radio menshi mu mujyi nta namwe ntayijyana azijyanye ari kubwo bazicuranga Agahinda hari nkaho hamwe bazicuranze impari ubwo bikarangiriraho nuko bya underground nyine nani murayizina n'uyu ndacyarimo dore ngisazi y'uwo yararwaje ahubwo nabamfasha bamfasha yenda zindi zigacurangwa yenda niyo ntagira ikintu nkuramo ariko nibura nabantu tuziranye babafundi birwa banseka nabana banje nibura bagafungura radio bakayumva none batayumvisha ringiyo yibumvishije bo bafana mfite njewe ni umugore wanje nabana banje babiri ngiye kugusuhuza none gushimira ubasha gukurikira urugendo rw'urugendo TV umunsi ku munsi urugendo rwacu ruba rukomeje nitwa Samugakire Jerry nawe arahabaye ku buhanga bw'amajwi ndetse n'amashusho ndatangira nsuhuza abantu dukurikiye bari mu bice byose bitandukanye ibyo bari gukora byose imirimo yose mwerekeje amaboko Imana yihe umugisha cyane uyu munsi ku rugendo TV twakiriye umuntu hari ibyo agiye kudusangiza ikaze ku rugendo TV atubwira amazina murakoze urugendo TV amazina yanjye nitwa Shaka Jiberi aba ndi umugabo ufite abana babiri n'umugore umwe ni byiza cyane bino tugiye kuganira rero hari ubuzima yanyuzemo hari butari bumworoheye cyane hari experience agiye kudusangiza y'ubuzima bwe butari bumworoheye hari ni n'umuhanzi ariko Edayeri umuhanzi w'indirimbo Nyarwanda ni muri babandi nyine bavuga ati tuba tugishakisha tuba tugikora umuziki tugishakisha ariko nanone kitumye tumufite hano ubuhamya agiye kuduha n'umuziki turaza kujyaho ariko ikibanze ni ubuhamya ubuhamya bwe rero ubwo agiye kudutangirira reka tubutangirire ku rugendo rwe rwaho yavukiye n'uburyo yakoze murakoze navukiye ahantu bita igicumbi ibyumba hariya kwa padiri abahazi neza uzi igicumbi kwa padiri uba wageze mu rwara none avukiye mu 1992 ubwo nkuko iyi TV yitwa urugendo ubwo nibwo urugendo rwanjye rwatangiye rwo muri ubuzima kuri isi mva muri 1992 nyuma y'imyaka ibiri murabizi neza ko mu Rwanda hahise haba intambara habaye jenoside yakorewe abatutsi murakoze habaye jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ndumva nari umwana mfite imyaka ibiri twaje guhungira mu kigo bita sosiyale duturanye cy'abihaye imana ariko ntabwo byaje kugenda neza kuko papa mbyara yaje kuhasiga ubuzima hari n'abandi bavandimwe be mbese umuryango wacu muri rusange wabuze abantu bagera kuri 40 ariko ibyo ntabwo byatubujije nyuma urabizi twatangira urugendo rwo kwibuka tuniyubaka turakomeza ariko nsubiye inyuma gato mu bana bavuka kuri papa ni njye mwana mutoya ni nanjye rero navuga ko naje guhura n'ibibazo kuko ni mbona mu bana bose tuvukana ni njye mwana waje kubaho nabi ari nanjye mwana ugifite agahinda kugeza ubu kuko ibibazo nibaza hari igihe mbura bo mbibaza mbese bikanshanga pe muri make ubwo na wibaza urabubaza no kuvuga ngo kuvuka utareba papa wawe nta hantu yanditse gutuvuga uti yenda yapfuye muri ubu buryo bimeze kuriya ibyo bintu byarancanze mburumbi baza nabaza mama se papa rehe mama karira nabaza abandi bana bayenda ugasanga amateka barasobanutse ibyo bintu byagiye bingora n'ubuzima butatworoheye nyuma yenda tuza gukina dutandukana abakuru banjye babo kwabo nanjye nza kuba ukwanjye kuko natangiye nageze imyaka 13 mba njyenyine nikodeshereza n'ubwo buzima natangiye wigaga icyo gihe ni ukuvuga ngo natangiye ishuri 1999 nibwo nize natangiye wa mbere primary ariko muri 2005 naje kuva mu ishuri nyuma yaho umubyeyi mbyara buri ubushobozi bwo kundirira kuko urumva nangize igihe cyo kujya muri secondary
ariko na mukuru wanjye ari muri secondaire wo nkurikira ubwo rero ntago bampitishijemo yuko ari ngigomba kuva mu ishuri ubwo ntangira ubwo uwo munsi 2025 nibwo natangiye ubuzima bwo kuba ngenyine ngo kubura uburyo wiga kandi ubyibuka neza dusubira inyuma tubwe ko umubyeyi wawe yishwe muri genocide yakorewe abatutsi ntabwo wigeze ufashwa mu kwiga kumwana w'imfubye oya ntabwo twizeye dufashwa gusa nyuma nyine urumva kubera umubyeyi wanjye afite agahinda uko mbimubajije ni nanjye wabonaga mfite amashyushyo kubimenya uko mbimubajije akarira uko mbimubajije akarira mbese abo umuntu umubyeyi waho ngaho uhora mu bwigunge icyo naje kumenya ndi mukuru mfite iyo myaka umva 13 n'imyaka nari umwana mukuru wanjye yatsindiye kujya muri secondaire yari yaje muri batanu ba mbere mu cyahoze ari byumba mukuru wanjye mama yarirutse agiraho ku murenge hose biranga gusa ngo bamutangiye amafaranga 15,000 nicyo nibuka umurenge ngo niwe wemeye gutanga kugeza naho nibuka neza ko abantu bo muri karitsiye harimo abantu bateranyije kugira ngo bamuhe ajye ku ishuri ubwo rero ntabwo wabubonye ibyo nyuma yenda ngo uvuge uti ngenda komeza urumva nese mva mu ishuri niterere icyizere numva ko nyine yenda hari ikibazo numva ko umwana w'imfubyi hari ukuntu nyine hari amahirwe adafite cyangwa hari ubundi burenganzira adafite ubwo ntangira ubwo buzima mfite imyaka 13 nabaga ngiye nyine nabaye mu mutara mvayo nta hantu ntabaye gusanza kugira amahirwe kubera icyizere bwa nitwa shyaka nshimira n'abana n'umubyeyi wanjye nuko ntamubona papa wanyise shyaka ngiye narakoze nk'izina ryanjye guhera imyaka 13 narakoze sinaheranwa n'agahinda ndakora urumva n'ibibazo byinshi nari mfite sinemfite n'uwo mbibaza narakoze nkora akazi kose nakoze nabaye umushumba nabaye nahingiye amafaranga ariko 2008 buri bintu byose nageragezaga byarangaga najyaga mu kintu nkumva nshaka gukora ikindi ariko kikanga 2007-2008 nagize amahirwe yo gutekinika ndo ko najya mu gisirikare biranga ubwo bihita binsunikira nawe kujya noneho mu bwubatsi ubwo 2008 ntangira ubwubatsi 2009 nshimira cyane na kampani yamfashije nkoreramo stage ndakura nsohoka ndi umutekinisiye rwose uzi ibintu akora ubu ngubu rwose igisenge ndakidesigninga nkagikora neza parafo ndayikora y'ubwoko bwose ushaka uretse kwenda nta byangombwa se cyangwa se nk'abantu bansunika ngo mbe nagira ku rwego rushimishije ubwo sinaheranywe n'agahinda ari no mpamvu numva ko na buri muntu wese yaba imfubyi yaba undi muntu uri mu bibazo yakakwiye gukora nk'uko yenda n'indirimbo yanjye muraza kuyumva yenda ningira amahirwe n'ahandi muzayumva nagize n'amahirwe muri ubwo buzima bwose nandikaga n'indirimbo nkumva ngomba gukora iki ngo nzagera kuri iki kandi koko byarakunze kugeza aho 2012 naje kubona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga permis definitif rwose ngiye naje kugira amahirwe wirwanyeho urumva ni ibintu urabikorera nguru nararubonye ndaguma ndakora 2012 mu mpera mpita nashaka umugore kuko abantu benshi bangira inama bavuga uri umwana ufite iterambere ariko nudahindura ubuzima ushobora kuzajya mu kigare ubuzima bukakugora icyo gihe nashatse umugore ubwo ninjira mu buzima bwo kuba umugabo ndaguma mbaho nta kibazo 2015 nibwo natangira urugendo rwo gukora indirimbo kugeza ubu maje gukora indirimbo eshatu urumva ko ni rwa rugendo turiho umuvandimwe harya amazina ninde nitwa shyaka jibere izina ry'ubuhanzi ni shyaka ji shyaka ji ufite umwana w'imyaka ingahe ufite umwana wanjye w'imfura afite imyaka 7 afite abahungu babiri umukuru afite imyaka 7 uyu muto afite imyaka 3 ni byiza cyane rero reka turebe ku rugendo rwawe rwo kuza muri kigali ese watangiye gukora umuziki cyangwa waza muri kigali kuza muri kigali wahingukiye he wabanje gukora iki njyewe nza muri kigali bwa mbere naje kigali 2006 kurumva 2005 nibwo navuye mu ishuri 2006 kuri noheli
naje kuri 24 sinzabyibagirwa kuri Noheli ijoro ryo kuri Noheli nariraye igikondo igikondo hari kanza yire niho nabaye niho nariraye iryo joro banyuhereje umuntu ari wanyuhereje we yari yavuganye n'uwo yanyuhereje ko nje gukora akazi ko mu rugo ariko ngiye bambwiye nzajya mesa ngo bamfashe nongere nsubire mu ishuri nimva mu ishuri nkuru turimo nk'umwana mu rugo akubukiye imbere kumuntu ntoroshe nyine nabaye umukozi wo mu rugo ndavuga oya ntago nabishobora mu mitike nsubire mu rugo ntago ngiye nakora akazi ko mu rugo mbwira imigabo n'imigambi yanjye ibitekerezo byanjye numva nibwo ngiva mu ishuri numva nasubira mu ishuri arambwira ati kintu nagufasha ntago by'ishuri byashoboka namusobanuye story y'ubuzima bwanjye n'ukuntu navuye mu ishuri cyo yamfashije yanyohereje ahantu bita imbandazi imbandazi njya gukora akazi ko kwahira nahirira inka imwe aho mu rugo ndagenda akazi ndagakora ariko nk'umuntu nahoraga nshaka kuvumbura kandi n'ubu ngubu nta muntu unyanganira nawe ngo nsige nta kintu mukuyeho nahoraga nshaka kuvumbura ndumva nyine nzasubira mu ishuri mvuga intambwe ngiye kuhakorera amafaranga nahiriraga 300,000 mvuga ngiye gukorera ibi bitatu nzabona amafaranga yo kwirihirira ishuri kuko nsubiye inyuma kuva 2003 kuva 2003 kugera 2005 mva mu ishuri njyewe najyaga gukora ikiyede kuwa gatandatu no ku cyumweru umva wiga iminsi 5 kuwa gatandatu no ku cyumweru najyaga gukora ikiyede imyenda nambaraga njyana ku ishuri yabaga ari imyenda imwe ari na nkora ni ikiyede nka imesa ku cyumweru ninjoro kandi ku kigo nari umustari nanazwi nari n'umwakorobate izo ni stories z'ubuzima ariko hari ubuzima hari ishusho impamvu mba nshaka ngaruka mvanga mutwe tuntu hari ukuntu umuntu aba mu buzima bubi ariko morale ufite icyizere wifitiye iterambere ufite muri wowe namaje kubibona nta kintu utagiraho utabishyizemo ingufu nta n'ikintu cyagusubiza inyuma ubwo rero nibwo naho naje kujya kwahira nza kuhava nabwo njya guhinga ntangira guhinga numva nayo maje kumva ngiye kwikodeshereza inzu nta muntu uzongera kunyobora amasaha 28 guhinga narahingaga kugera saa sita nkahembwa 500 nimugoroba nkahinga amasaha 3 nkahembwa 300 si 800 numva bitandukanye no gukora 3,000 ku kwezi kandi nigenga ubwo buzima mubamo kugezaho 2007 naje kugerageza kujya mu gisirikare numva niko nashaka kumenyana n'abantu njya mu gisirikare kibungo niho banyandikishije umuntu wari wamfashije niho yanyandikishije ariko kubera kutamenya amakuru nta telefone nta kumenya umunsi nta kumenya igihe nageze ikibungo saa 3 saa 4 z'amanywa ndi guhura n'imodoka zipakiye abandi zibajyanye mpagarara mu mujyi w'ikibungo ndawureba nta muntu nziranye nawe nta telefone nta n'itike mfite ingaruro birancanga ndavuga inti ariko nkajya ku nkajya ntekereza nkavuga inti imanzi ibi bintu ari bwa bupfubye kuko hari abana twamenyanaga twaganira nkumva hari ibyo bagiraho havugira imanzi uri kubera bafite ababyeyi ako kantu kakaguma kankomeretsa n'ubwo imanzi ari kubera ko ndi imfubyi kuki n'ibi byanze oh naje kugira amahirwe natangiye kugenda kuri buri gipangu nkomanga nshaka akazi mu maresitora biranga ariko baza kunyohereza ahantu ku isoko rya kibungo nibwo bari kuri vugurura ngiye kwa akazi k'ubuyede bambwiye ati uza kwa akazi k'ubuyede saa sita wowe basobanura ikibazo cyanjye nza kugira amahirwe hari umuntu wari uhari mubwiye ngo nturuka ibyumba mubwiraho nturuka ahari ho nahara kwa padiri n'ababyeyi banjye na famiye zanjye akambaza atabura baze bakumva ni bamarume akahita avuga ati shahungu ndamuzi yari umusirikare kera sha so wanyu sha bampa akazi gutyo mba naho mu kigo naho natangiriye ubuzima bwo gusa naho noneho mba umugabo naho natangira ubuzima bwo gusa naho nsa naho nkora ku mafaranga ni naho natangira urugendo navuga rwo kugaruka muri Kigali noneho neza yego muri Kigali neza wajuje gukora ikibazo ufitiye imigambi ubwo nagarutse Kigali 2008-2009 nibwo twatangiye twubaka hariya muri free zone bubaka inganda ubwo nagarutse gahunda mfite ari ugushaka perime nkagura moto nkashaka umugore nagiye nkaba nk'abandi ndi umusore nyine ugezweho kandi ibyo naje kubigeraho kuko 2012 naje kubona perime definitifu kabisa ewana narayibonye nta muntu mfashije nta muntu oya nta muntu nsunitse narayibonye ku mafaranga yanjye ku gihe cyanjye birangira na 2012 nshatse n'umugore yumva icyo gihe nari mfite imyaka nimba ntibeshye 2021 gutyo
nshaka umugore mba muri Kigali, umugore arabyara 2014 2015 nibwo none natangiye gukora indirimbo, kuko numvaga igihe kigeze, urumva nari maze imyaka, natangiye kwandika 2017 nari maze imyaka hafi 7 nandika indirimbo, ndavuga ino none kantangiye kuzikora 2016 zarasohotse. Urumaze kwandika indirimbo zingahe? Oh, 2015 yamaje kwandika indirimbo zigera mu 164 nizo nibuka, kuko icyo gihe nta ndirimbo nimwe ndakora. Icyo gihe nahamagaye kuri City Radio ha arimo ariho arimo avugiraho, ni cyagiye yaratangiye gufasha abana, bwo yagiye gufasha abana turavugana, ndabimubwira arambwira mpana nimero ye, ambwira ati wowe nzagufasha nta kibazo nimba wiyandikira indirimbo. Ati ubwo ni nabwo buhanzi nyabwo nimba ubasha kwiyandikira indirimbo, ariko urumva nta smartphone nari mfite, sinari nzi ngo bi bazatangira ryari, nkamuhamagara kamera nzakubwira. Naje gushiduka ngo yaragiye hanze, iyo ngo yaratsikira ubuku ngo kiranze kuje ita ikiruko, nini sinzi ko babyise ikiruko, nimba ari kitagira limit, mbese yaragiye hanze. Nibyo bintu yamwe ngo azamfasha byararangiye, ndavuga noneho reka nonge nikorera indirimbo noneho. Sasa njya muri studio, nubwo nakoze indirimbo icyo gihe ebyiri, imwe yitwa Kibondo n'indi yitwa Rwanda nibakureke. Izo ndirimbo ubwo wazikoze, izo ndirimbo se y'umuntu mbura amaze gukora indirimbo akurikira ikintu cya promosiyo kujyana ku maradiyo kugira ute? Nazijyanye ku maradiyo menshi ari mu mujyi, nta namwe ntayijyana, ntazijyanye ariko ubwo bazicuranga Agahinda, hari nk'aho hamwe bazicuranze impari, ubwo bikarangiriraho nuko bya underground nyine namwe murayizi, na nubu ndacyarimo dore igisazi y'ubuhoro hararwaje. Ahubwo n'abamfasha bamfasha yenda zindi zigacurangwa yenda, niyo ntagira ikintu nkuramo, ariko nibura n'abantu tuziranye babafunda ibirwa banseka, n'abana banjye nibura bagafungura radio bakayumva, noneho batayumvisha ari njye yibumvishije, ubu abafana mfite njyewe ni umugore wanjye n'abana banjye babiri. Indirimbo zawe zizwi n'abantu batatu, zizwi nanjye wa kane. Ubwo nize ebyiri nakoze nuko nyine izo ndirimbo, ariko harya waturirimbiyeho harimo iyitwa Kibondo, indirimbo yigisha abantu gukora, kuko urumva nitwa Shyaka. Umaze gukora indirimbo eshatu? Indirimbo eshatu zagiye hanze, ntabwo zishyize kuri YouTube? Oya, urumva ntabwo binyoroheye ubuzima bw'ubupfubyi kwifasha urugo, ariko Imana irakuzi kandi hari icyizere cy'uko ibintu bizagenda neza, no kuba byonyine urumva ko Shyaka nyine Shyaka G. Yego Shyaka G, yego ntabwo Shyaka G, reka tubanze turirimbire ku bantu ku karirimbo kawe kamwe tuze tugaruka. Yego ngiye kuririmba indirimbo yanjye yitwa Kibondo, niyo ndirimbo nkunda muri zo. Yego ntabwo wakora indirimbo yanze, ariko mu ndirimbo nakoze numva mfite amarangamutima, ni indirimbo nageraga muri studio nkamanza nkariraho gakeya, producer nkamusaba uretse manze nkamanza kugira ngo mbyakire neza, kuko ni indirimbo irimo ubuzima bwanjye bwose, ni indirimbo nanditse mbese ni true story kuri njye. Yego burya iminsi ihatse byinshi kandi nta n'umwe usa n'undi, bucya bucya nayandi Kibondo cyanjye ntega amatwi wumve iyi nkuru, nari muto nko mu kigero cyawe kandi nkeneye urukundo rwa kibyeyi rugira hamagara umwe mu bayibarutse ntangira n'ubwo n'umururuho, umugabo burya agirwa no kwigira yakwibura akahasigara, iryo niryo pfundo ry'ubuzima Kibondo cyanjye iye baso banyu n'abanyokorome banyogosenge ndetse n'indi miryango, ntuzatungurwe n'indoro n'imvugo byabo nubagana iye uzakura amaboko mu mifuku ukore umuruza saruri cyuza biba nawe ubiba amasaka ngo asarure urukumbi Kibondo cyanjye iye Kibondo cyanjye iye Kibondo cyanjye. Wow, indirimbo nziza, afite ubutumwa bwiza. Ariko ati aho nayijyanye reka da, nta hantu na hamwe nayijyanye, ariko indirimbo zanjye nta hantu na hamwe bazicuranga,
indirimbo zawe ijana na mirongo ingahe wavuze zanditse ufite gahunda yo gukomeza kuzikora ese uri gukora umuziki mu kwishimisha kuko ndukumva ufite ibintu byinshi umufundi ufite perme uri umuhanzi muri ibi bintu byose ahari nta muntu wavuga ngo impamvu bida utabikomeramo cyane nuko ubutahisemo kimwe no kuvuga ngo urumva mugani biranagoye kuko hari nabantu tuziranye yaba n'umugore yambwira ko nkizi ndirimbo amafaranga bazitakaje babimaze iki ariko mu buzima bw'isi bakuba abantu bakunda kuvuga ngo aho ubuzima bukohereje niho ujya guhigira nk'imana y'ubuhanzi urumva nimba natangiye kwandika indirimbo 2007 urumva ndi umuhanzi kandi kindi cinjiye ko ari umukubwe yarambwiye ati nimba wandika indirimbo kayirangiza imwe byire eshatu uri umuhanzi ubwo nibwo buhanzi ikindi kuba naragiye mu kazi k'ubufundi data yari umubaje yego data yabazaga ku ruganda rwo bita rw'icyayi rwo ku murindi yakoraga yo basatura ibiti urumva rero iwacu ni nanjye mufundi urumva ibintu byose yende y'ubuhanzi sinzi aho nyikomora ariko iyo y'ubufundi urumva aho ngahire y'ubuhanzi nayo urumva sinzi nimba naravuze yenda cyo kuba ntabimerita akaba ariyo mpamvu indirimbo nyenda zidacurangwa noneho iyo ya primeyo nta muntu urumva nimba ntekereje ko ari umuhanda umufundi natekereza ko nico kubizamuka nka injenyeri atanya kujya patana ibitaje agenda mu kamodoka nitwaye none se bashaka umushoferi yego mbugo none se nawe nk'umunyamakuru nawe ntabwo uzajya ujya gufata inkuru ngo ugende bagutwaye ugomba gushaka perime ukitwara ariko mu gihe utagera kuri urwo rwego bishobora kwanga gifundi kikanga ukavuga uti kamfata agaperime njye gushaka ibirayi nubwo buryo ibyo bintu bitatu ni ibintu nakora kandi nkanabihuza bikanashoboka ibirayi njye gushaka ibirayi unafite n'umuryango uwo muryango wawe bagiye mu gicumbi bitewe na corona nawe urabizi ntabwo ubuzima bwari bworoshye madamu arambwiye ati ahandi urabona bari gufunga turi muri kigali upfa ngo njyewe akazi nkora ni kuri telefoni nk'uko nabikubwiye nta muntu nziranye nawe unsunika ba mafamili nari mfite ba marume basa nabo badufashe mu buryo bwo kurya ntabwo umuntu yarihiriye abana be ngo nakuririre ntabwo bamwe bitabye imana ntabwo byakomeje nyine nta muntu yo hano mu mujyi ngiye unsunika nta n'umwe bivuga ngo mba mpari nkanjye iyo telefoni itasomye turaburara cyangwa tukikopesha nshimira n'ababutika nkopa ubwo ni ubwo buryo ninde muntu ugukopa kuri politiki bamwita nde muvuge bamwita papa volonte n'ama volonte imana ibahore mu bahumure mu amahoro n'umugisha kandi n'amafaranga arimo nzabishyura bizacamo ubwo usanzwe ujya kwishyura nta mufundi ujya wambura abafundi twambura inzoga ariko ibyo kurya turishyura ubwo nubwo buryo madamu yagiye mu ntara avuga ati hano narahubatse ntabwo inzira irangiye ariko reka mfe kujyayo usigare hano mu mujyi ushakisha ubwo lockdown ije njye na mva hano i Kigali nkajya igicumbi n'amaguru ibintu bitatu mirongo irindwi lockdown zose njye ndataha bafungura nkagaruka nkashaka akazi byakwa nkongera nkataha ubungubu ntugire ngo njye ndetse sinaje n'amaguru ntabwo ubuzima njye bungora vuye Kabuga njye mvi Kabuga niho mba niho nkodesha lockdown yije njye birometero 70 ndabigenda paka igicumbi waje n'amaguru kubera siporo cyangwa no kubera nta kintu wari ufite nta kintu narindi ho musaza ntago njya nkundi ntago niyemera cyane nta kintu narindi ho ntago ubuzima bunyoroheye ubwo rero nubwo ubuzima nabayemo nza gukora indirimbo biranga nyine gutwara birumva ntago umuntu yaguha moto utakuzi mbese ibintu byose bisaba background mu mpakazi uri uko runaka ninde wakohereje utu tuntu ntabwo tubura nje nzanye indirimbo ukora muri studio ninde ukuzanye utwo tuntu ntabwo tubura ubwo ariko ndacyakomeye kandi urumva narakoze bimwe biranakunda yego ariko umugore n'abana hariya bari ubuzima bumeze ute ese ubu ni wowe ukiba supportinga cyangwa se hariya mu cyaro bafite uburyo bagezeyo barahinga urumva bamazeyo hafi umwaka umwe byo guhinga ntago biracamo kuko nta n'amasambu dufite mbese ubu ngubu turi mu buzima bugoye bwananshanze kuko uko iminsi yagenda ishira nubwo najyaga muri ibyo bintu byo guseka nka umuntu ushaka guhora yishimye ariko ka gahinda ntago kaburaga kuguma ku mutima
rero ibihe byo mukwaka ne nje iyo bikeze birango kubicamo ego kuko mbanumva nta hantu namwe mfite wo kwibukira mbese no kubaza uwo mucika cumu cyangwa se mbese ibintu nk'ibyo birangora kumba numva nyine nta hantu nge nikarasa nta hantu abavandimwe banjye cyangwa se abantu muri famiye banditse ku rwibutso nta rwibutso na rimwe ndajya kwibukiraho iyo bigeze muri ibi bihe njya mu nzu nkifungirana pe kuko no gukora urumva mba hari igihe ntekereza mba numva nta hantu kuno ku nzu mbafite n'inkovu hari igihe mba ndi gukora nkatekereza cyane nkumva mbese ubuzima bukanshanga ibyo bitekerezo cyane none nagiye mfata umwanzuro wo ko njye nguma gutyo njye mu kazi nica akazi njya mu nzu nkifungirana ibi bihe uko bigenda bivaho niko aribwo nsohoka nkongera nkajya gukora ari nacyo kibazo ndakinyuganije muri iyi minsi kuko ubu tuvugana umuvandimwe wanjye uwo nguwo nawe waje gukomeza nkava mu ishuri kugira ngo yige nawe ntabwo yasoje amashuri yaje kuva mu ishuri ageze mu wa gatanu segonderi bitewe nabwo n'amikoro nawe araza arasavayivinga abaho ariko nawe aza gushaka umugore nawe yari araha mu mujyi urumva twaterateranaga tukafasha na mukecuru uri hariya ariko ubu ntabwo bigoye kuko yaje kugira ikibazo arafungwa ubu urumva ubu tuvugana n'ibyo ufite inshingano zo kwita ku rugo rwe iwe mu rugo afite abana babiri nawe n'umugore urumva ni batatu hari n'undi muvandimwe wacu mutoya wundi wabagabe urumva ni bane n'abiwanjye na mukecuru n'abandi buzukuru be babayo ubu tuvugana ndi kwita mfite inshingano zo kwita ku bantu 12 rebye nicyo kintu urumva narakoze ndagerageza ewan ariko aho bigeze pe byanze urumva n'akazi simbashe kugakora nakoze ntikari kuboneka ni ibihe by'imvura sinzi ikintu narenza ariko naho ngaho ngeze urugendo rwanjye muri make ubungubu naha rugeze ubuzima ni ukugerageza ariko no gusenga imana wenda hari uburyo izabigenza neza kabisa ndizera ko wenda ibi bizavamo ariko mu buzima bwanjye mu myaka 29 mfite nibwo bwa mbere nahura n'ikibazo nkabura igisubizo nibwo bwa mbere nahura n'ikibazo mbese ugatekereza hahandi ubura nta hantu ukumva nta hantu hamwe uzatoborera ukavuga noneho ibintu bizarangira bite kuko urumva abantu 12 ni abantu benshi ikibazo nawe ugishakisha nta n'ikintu nawe ufite ku kibazo cyo kurya gusa pana utundi kurya gusa ubu ni rwo rwego ngezeho urumva rero ko ntabwo byoroshye biri gukunda gute ahubwo ubwo umuntu yakibaza ngo ubwo bikunda gute ubasha kubafasha gute nta kintu mbasha kubafasha kuko bumaze hafi ibyumweru 2 ndi mu nzu sinsohoka sinkora mva mu rugo ngiye gufata utuntu aho kuri butike nshimira n'umuvandimwe waraye umpaye ibiceri byo kwiyogoshesha nje ntabwo nabura gushima kabisa n'amayinite yo kuguhamagara ubwo kwa mukuru wanjye ntabwo baragera ku rwego rwo gutangira kuburara kuko urumva nabo hari abavandimwe bari kubafasha ariko nk'umuntu nkanjye usa naho nsigaye mpagaraye urugo ndatekereza na hahe hazaza dufite nihe nyine ndareba future nkayibura pe nicyo kibazo yenda gisa naho kingoye nk'umuntu wagerageje gukora igihugu kikaduha amahoro tugakora bigacamo ariko aho bigeze yenda sinzi haba ku gihugu haba ku bavandimwe b'abanyarwanda nari nkeneye ubufasha ntago ntewe ishema no gusaba nk'umuntu wakoze indirimbo yitwa kibondo yigisha abantu gukora ntago ntewe ishema ryo gusaba nk'umuntu w'urubyiruko w'imyaka 29 ufite ingufu wagakoze ariko mu by'ukuri ntago binyoroheye wango ni ukwihangana ubwo abakunzi b'urugendo TV badukurikiye nabo ari umutima mwiza ab'imana ishobora gukoresha hari igihe bagira icyo uburyo bagufasha hari igihe bagira uburyo bagira kuko mugani ko wowe umuntu wavuye ikabuga
ukaza hani kagugu n'urugendo runini cyane ngenda rw'imagina hari unsaba ikiganiro numvaga ko ushaka kumva kare nk'ibindi bisanzwe uri buze na moto cyangwa uri buze n'iki no kwihangana ukomeze no gusenga cyane n'abandi badukurikiye bagusengere birange ibiho bivimo ariko nanone reka tubwire abantu nimero yawe ya telefone uzabasha kukuvugisha wenda hari uburyo imana imukoresheje cyangwa se hari n'umuntu ushobora kugufasha mu buryo urumva ko ni famiye areberera mu bantu 10 bangahe bose ni ubagaburira kandi ntakwameze kandi si umunebwe se ukadakora ahubwo ni iminsi mibi nimero yawe ni iyihe nimero yanjye ni 0781 37 47 46 yego kandi mboneraho munyemerere ngiye nimbashimire urugendo TV mwamfashije kuko nimwe bantu ba mbere mu gihugu mu wemeye nahamagaye benshi nasabye benshi ariko ndishimye kuba mumfashije nibura hanga ndavuga inti niyo nanapfa nibura nk'umwana wanjye azavuga ati papa yarafite amateka naya hari nabantu batari bayazi nibura haba ibihumbi 10 haba ibihumbi 5 hari n'uzumva indirimbo yanjye yitwa kibunda avuga ati hari umuntu wakoze indirimbo kuko nahoraga ngira n'agahinda ko kuba naraciye muri ibyo byose nkagirana n'ubutumwa numva nageza ku bantu ariko ntibugire aho bugira murakoze imana ibaho umugisha kandi n'uwashaka kumfasha wese haba aba producer haba abantu bafite ama studio akomeye bose bamfasha kandi nabashimiye uburyo bwose bushoboka umuntu wese dukurikije haba mu buryo bw'ubuzima bwa buri munsi haba nka remuku haba bakrema hara muri Kina Music ndi umuntu nge n'indirimbo zanje abanyemere hari nabonana zihaba kaziririmba kugira ngo ngume byicirane urumva turimuka hari je bimuka n'impapuro zimwe kazibura aba badrama abantu benshi washaka kumfasha mu buryo bwose yamfasha kandi ndabashimira Imana ibaho umugisha.